barabanaga aho rero nashaka kugira ngo nibura mpakomoze kugira ngo tutumva wenda ko ari ikintu gisa naho ari karemano mu rubyiruko rw'u Rwanda nyuma yaho niho ibyakomojeho urwangano n'ibindi byigishijwe utese kwari ukumvira abayobozi kwari niyihe mpamvu nge iyo tuvuge mu myaka itari ya kera niyo abantu umuntu yasubiza amaso inyuma akareba mu mashuri yacu nubwo iterambere ry'igihugu ryari rikiri hasi cyane ariko ukareba ubushobozi bwahabwaga urubyiruko bwo gukora isesengura ntabwo icya kabiri iryo vangura tudakomoje cyane aho uburyo abakoloni barigizemo uruhare uburyo abanyarwanda abayobozi b'icyo gihe baryakiriye ryahise rijya mu mashuri ririgi umuntu yagera ku ishuri bakamubaza ubwoko bwe igihe akiri umwana ntabwo agomba kwigishwa ko ubwoko bwe n'ubu kandi akabyemera gutyo yarangiza ubwo abagomba no kugira navuga ngo ingaruka ziriho niba ari uwumva hari icyo bumumare cyangwa hari uwumva agomba kubiryozwa ugasanga bisa naho bimwinjijwemo ikindi ni ukureba ku birebana n'amahirwe ugasanga niba abana kubona amashuri ari 10% abandi kangahe 90% kangahe abantu bakabyemera nk'aho rwose ariko bimeze nta kundi mu by'ukuri bitewe n'ubuyobozi bwabishyizeho bigasa naho bihindutse itegeko nge numva muri icyo gihe ariko icya mbere hari uburyo abantu bigishijwe bakabimira bunguri icya kabiri ntahakana iyo abantu bakiri batoya hakabaho ubukangurambaga hari ukuyoboka ibyiza cyangwa bibi burya icyiciro cy'urubyiruko ni abantu bashobora kuba bakwinjira barubaha muri rusange nicyo kirimo cyo kubaka ubuyobozi niyo mpamvu buri gihe iyo ubuyobozi bufashe umurongo mubi bukajandikamo n'urubyiruko icyo gihe igihugu kiba kiri mu kaga urubyiruko ushingiye ku byo babigishijwe uburyo bayobotse abayobozi b'icyo gihe ikindi nanone amakuru uburyo bwo guhanahana amakuru navuga ko bwari uburyo bufunze cyane aho kugira exposure cyangwa se kuba umuntu yatekereza kure bitari byoroshye tuvuge urugero nanjye ubwanjye ngiye nakuriye muri iki gihugu ibyo gutekereza ngo abantu bari hanze hari abahunze igihugu uretse kubyumva nyuma ari uko utangiye gusoma kugira gute cyangwa se cyane igihe byavugwaga hatangira urugamba rwo kubohora igihugu ariko abantu baba bafungiranye mu gihugu nta makuru yo hanze uburyo bw'ihanahana ry'amakuru buri hasi cyane nge numva hari ukubura amakuru yo kuba abantu bashobora gufata icyemezo hari ukubyigishwa abantu neza neza rwose ukagira ngo biri siyantifike icya gatatu hari n'icyo kigero cy'urubyiruko aho umuntu aba ashobora kubaha abayobozi cyane cyane iyo hajemo ubukangurambaga ukiri aho ngaho ikintu ukomejeho mu kanya gatoya cy'uburyo bigishijwemo bakamira bunguri ibyo bahawe twavuga se kumvira ibyo bintu bakabimira bunguri na za ndangagaciro tubwiye babanje kwigishwa twavuga ko za ndangagaciro zitagendewe icyo gihe indangagaciro zataye agaciro ahubwo bakurikiza ibyo bamize mu bunguri by'urwango ariko ngira ngo uwigishaga indangagaciro niwe wahindukiye yigisha ibyo ngibyo iyo ugiye mu ishuri ryo kwa padiri akakwigisha abanyarwanda ari amoko atatu ari we mu gitondo wize iyobokamana nyuma ya saa sita cyangwa mu isaha ikurikiyeho akakwigisha ko abanyarwanda ari amoko atatu
bigeraho mu mateka bari bukwigisha bakwiye kwigisha ya mateka y'ubugome bw'icyiciro kimwe cy'abanyarwanda yo y'uburyo bakibogobotoye n'uburyo abantu bagomba kwitondera abandi ubwo mu by'ukuri umwana uri mu cyiciro runaka uri kwigisha ibyo bintu ku ishuri n'abantu bamwe yizera icyambere burya umwana yizera mwarimu yizera idini abanyarwanda.